komeza kugira ibihe byiza we mukunzi wa The Quick Times News, kanizere ko umeze neza cyane aho udukurikiye uherereye hose. Nizere ko ibintu ari amahoro kandi Imana ikomeje kubana nawe mu byo ukora byose. Reka munyemerere nkuko muri kubibona ni Lawrence Kanyuka mwabonaga, ariko kandi nkuko muri kubibona n'ubundi hajeho icyo nakita nk'itangazo. Ni amatangazo agera kuri abiri Lawrence Kanyuka ashyize ku rukuta rwe rwa X, niwe nje gutuganireho ubundi tunarebe uko ibintu bimeze gatanu kuri gatanu. Murabibona neza rero, murabibona kuri screen zanyu, muragenda mubibona, turagenda tujyana abiri tangazo ndetse n'irya kabiri muraribona neza cyane, ubundi tuganire uko ibintu biba bimeze cyane. Iryo tangazo rero mubonaho riragira riti kuri uyu wa kane tariki ya 20 Kanama 2026 guhera saa 6:45 za mu gitondo, ubwo ni nijoro, muri joro ryakeye, ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa zirimo FARDC, FDLR, imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo, abasirikare b'abanyamahanga bahembwa ndetse n'ingabo z'u Burundi FDNB zakajije ibitero by'ibisasu ku byaro bituwe cyane bya Rugezi, Nyaruhinga na Mukoko mu gace ka Minembwe. Amakuru atangwa na AFC M23 avuga ko ibyo bitero byakoreshejwe ibisasu bya mortier bya MM82, drones za kamikaze ndetse na KT6. AFC M23 ivuga ko ibi ari igikorwa cya buri munsi cyo guhitana no kwibasira abaturage b'abasivile, ikavuga ko gikorwa hifashishijwe inkunga ya politiki, demokarasi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi itanga, ndetse na diplomasi n'ibikoresho bitangwa na zimwe mu ntara ndetse n'amasosiyete amwe yigenga akora ibikorwa bya gisirikare. AFC 23 iramagana ibyo bikorwa, ivuga ko bidakwiye gufatwa nk'ibisanzwe cyangwa kwihanganirwa, cyane cyane kubera ko bireba abaturage b'abasivili. Uyu mutwe wongereye gushimangira ko uzakomeza kurinda no kurengera abaturage b'abasivili, ndetse uvuga ko uzafata ingamba zose zikenewe kugira ngo ubacungire umutekano kandi uhangane n'icyo ari cyo cyose ubona nk'iterabwoba ku mutekano wabo. Iryo ni itangazo rya mbere rya Lawrence Kanyuka. Nkuko muri kugenda muribona nuko ibirimo avuga ko kuva saa 6:45 z'ijoro Pritoni saa 12:45 habaye ibyo bitero, ndetse anavuga ko bitoroshye. Hari irindi tangazo rero rya kabiri naryo yahise atangaza kugira ngo tubijyane neza. Ubwa mbere hatubwiye ibi bitero n'ubundi byo kuri uyu wa kane byatangiye saa 12:45 mu gitondo, aho byibasiye n'ubundi nyine abaturage bagiye batandukanye mu duce tugiye dutandukanye, aho Lawrence Kanyuka avuga ko ibi AFC M23 itazabyihanganira, ndetse ko bitandukanye cyane no kuba byarinda ubusugire bw'abaturage. Abona ko ari ngombwa ko hakenewe izindi mbaraga kugira ngo ibi bitero birekere kuba byaterwa mu baturage, cyane ko abaturage ari inzirakarengane ndetse basafaringa cyane mu gihe habayeho ibitero nk'ibi. Lawrence Kanyuka amaze gusohora itangazo rero ry'ibitero byabaye, yahise asohora irindi tangazo, ngira ngo naryo tujyanirane ndishyireho, ariko duhita tunagenda nyine nanabisobanura mu Kinyarwanda kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Yego, itangazo rya kabiri ryavugaga n'ubundi kuri ibi byose ni
amakuru mashya AFC M23 itanga, ariko n'ubundi nk'uko mubibona nyine iyo ni screenshot mba nafashe kugira ngo tujyane neza n'abantu mwumva icyongereza mubibone. Amakuru mashya aturuka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi kuri ibi byose. Ku isaha y'isa 7 niho amakuru Lawrence Kanyuka yatangaje avuga ati turahamagarira abanyekongo ndetse n'umuryango mpuzamahanga guhamya no kwitondera ubwicanyi bukomeje gukorerwa abaturage b'abasivili n'ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa. AFC M23 ivuga ko izo ngabo zikomeje ibitero ku murongo wa Minembwe zikoresha ibisasu bya mortier bya MM82, drone za kamikaze ndetse na TK akarongo gatambitse 6. Byongeye kandi kuri uyu wa kane tariki ya 20 Kanama 2026 guhera saa 5 za mu gitondo izo ngabo zagabye ibitero icyarimwe ku bice bituwe cyane bya Luntukulu na Luhago muri teritwari ya Walungu. AFC M23 ivuga ko ibyo bikorwa byahitanye abantu ndetse bigatera iyangirika rikomeye ry'ibintu cyane cyane ku baturage basanzwe ndetse n'imitungo yabo. Ibi bivugwa mu gihe imirwano n'ibitero bikomeje kugaragara mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya ni amakuru cyase ni inkuru ebyiri Lawrence Kanyuka atangaje. Inkuru zijyanye n'ubwicanyi hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ya mbere yatubwiraga ko saa 12:45 z'igitondo FARDC, FDLR, Wazalendo ndetse n'izindi ngabo z'abacanshuro zagabye ibitero ku duce tugiye dutandukanye, haba Rugezi, Nyaruhinga na Mukoko muri teritwari ya Minembwe. Arongera atanga andi makuru mu kanya saa 7 ko hari ibindi bitero n'ubundi byagabwe biri kugabwa ndetse byanagabwe ku isaha y'isa 11 n'igice n'ubundi, aho ibintu bitoroshye cyane. Icyo ngira ngo nibaze nawe nkubaza, koko iyo urebye ubona leta ya Kinshasa ishaka amahoro ku baturage bayo? Icyo ni ikibazo cyanjye. Ese ko twagiye tubona n'ubundi aba AFC 23 bakomeza kwikoma ubuyobozi ndetse n'imiyoborere ya leta ya Kinshasa, bavuga ko badareba inyungu z'abaturage ahubwo bareba inyungu zabo bwite. Ese nawe ni kubibona? Ariko igihari nuko AFC M23 yo itangaje ko n'ubundi ibitero bikomeje aba muri iki gitondo cy'uyu munsi bazindutse barasa FARDC, ngo ni ingabo za Kinshasa, ingabo za leta, hakaza FDLR, hakaza za Wazalendo ndetse n'indi mitwe n'abasirikare b'abacanshuro bakomeje gutuma haba umutekano muke muri kiriya gihugu ndetse mu burasirazuba bwacyo. Ibintu bitoroshye habe n'akana gato. AFC 23 kuba yatangaje ko kuri uyu wa kane ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa zakajije ibitero mu gace ka Minembwe. Uyu mutwe uvuga ko muri izo ngabo harimo n'ubundi byose nari nkubwiye n'ingabo z'abarundi nazo zirimo. Ndetse bakavuga ko ibi byagize ingaruka ku basivili. Uyu mutwe wahise utanga ubukangurambaga bwa ku baturage
ariko kandi ukavuga ko n'ubundi leta ya Kinshasa n'ubundi nayo ikora ubukangurambaga bwa buri munsi bwo guhitana abaturage. AFC 23 ivuga ko bidakwiye ko abaturage babuzwa amahoro. AFC 23 kandi ivuga ko ibyo bikorwa bifite aho bihuriye n'inkunga ya politiki, diplomasi ndetse n'ibikoresho bitangwa na zimwe mu mpande zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa. Ariko kandi aha ni ngombwa kongera gushimangira ko ibyo ari ibirego bya AFC 23. ngo ntituramenya ngo leta n'ubundi irabivuga iki, ariko n'ubundi twagiye tubona ibitero byinshi bashinja leta ya Kinshasa ariko ikinumira igacicika ntiyagira ikintu ivuga. Rero nta wamenya uko bimeze. Nyuma y'iri tangazo n'ubundi icyo umuntu aba agomba kureba, se abaturage bameze bate? Abaturage nta ngaruka byabagizeho? Of course ibitero nk'ibi byatangajwe, abaturage urumva niba bateye ibitero, abaturage bo bagomba kugirwaho n'ingaruka. Ariko AFC 23 yongeye gushimangira ko ifite icyo yita inshingano yo kurinda abaturage. Uyu mutwe uvuga ko uzafata ingamba zose zikenewe kugira ngo abaturage babone umutekano kandi uhangane n'ibitero cyangwa iterabwoba iryo ari ryo ryose. Ibi ni ubutumwa bukomeye cyane mu gihe imirwano ikomeje kuba mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Kongo. Ariko ku rundi ruhande, nk'uko bisanzwe bigenda mu gihe cy'intambara, amagambo atangazwa n'impande zirwana aba akwiye kwakirwa hakurikijwe amakuru yagenzuwe n'amasoko yigenga. Ubwo nuko bimeze rero. AFC 23 iratangaje, ubwo no gutegereza tukareba ko leta y'Kinshasa nayo iza kugira icyo ibivugaho. Ubwo nuko ibintu biba byifashe cyane. Reka ngushimire cyane, wifurize gukomeza kugira ibihe byiza, ubwire ngo komeza ukurikira ibiganiro bya The Quick Times News kuko tukugezaho amakuru agiye atandukanye kandi buri kanya wakira inkuru nshya zigenda zikugeraho. Gushimire cyane, nkwifurize kugira ibihe byiza, kandi wowe wakanze subscribe turagushimiye cyane. Nawe utarayikanda, iki nicyo gihe ngo ukande subscribe ubundi ibintu bigende neza. Mukomeze kugira ibihe byiza, kandi nicyo nababwira nuko nakubwira ngo uhahe uronke mu byo ukora byose, kandi Imana ibane nawe. Ibihe byiza kuri mwese mukurikira kandi mukunda ibiganiro bya The Quick Times News.